mvuze yuko ndi nitwa pasteli ndatenga uhamoni wa ntabubwa burangi w'umudogore uwo ni umuryango wanje ndi umunyabyinshi benshi baransi abo twabanyiriye haruguru nabo tanzi ni nk'abanyarurambo byenda ariko nabimbe baranzi nabo minembe bagiye bamenya uwo ndiwe uwo ni iwe nje muhaye muja kuganira rero nakoze urugenzi rwo kuza gukorera umwana ubukwe ariko narwaye nabi matizi imetekereza yuko no kwivuza ngeze muri iki gihugu rero ngo nsange ibikirimo biranyobera biranshobera nsanga itorero uko rimeze rifite iyindi sura idasanzwe abaturage ba Kenya nasanze buri muntu wese agenda akubaka ikanisa mu kibanza kiwe yamara kuryubaka umugore wiwe akaba pasiteri umugore wiwe akaba vise we umwana we akaba ari we mubise uruhago abantu bamaze kubashika binjira muri ayo makanisa ngo bagire ngo baramubwira bati bagira ngo bababwire bati ikanisa si uku siko rizarimera dore uko ikanisa rimera dore uko ikanisa rimera bagira bababwira ngo uyu ni umurima wanje ni akarima ko gusoroma mwimbogeri wumva ko anyuzwe n'ibyo nkora yemere tubane kandi wumva yuko bimunaniye nafata inzira agende niyo cyatumye abakristo benshi b'umurenge bamenyereye ikanisa iryo ari ryo bararizi badakomeza kuba muri ayo makanisa amaze rero ariko abantu bagenda bakebesha kuri icyo gitekerezo cy'abo bagabo bo muri Kenya kandi uzi yuko umuryango wacu urashonje n'impunzi iyo bari nta kazi bahafite ntawo basoroma ntahandi umuntu aje gutekereza yuko yokeba nawe kamwe kameze nk'utwo ngutwo yuko nawe yoba abonye akarima soroma ngo niko byabaye bamaze gushika itorero baryica nabi ariko byagenze kandi cyambabaje nuko umuntu azashakira itorero murindi ese itorero umuntu yobanza gusenya itorero wamara kurisenya ugafata imiganda yaryo ukajya kuyubakisha ibyo byobaho iryo wasambuye riba risambuse iryo ugiye kubaka ubu ugiye kubakasha imiganda y'ibishagaguri niko nabibonye rero aha muri Kenya birambabaza cyane nicyo cyatumye fata iki gitekerezo cyo kubabwira itorero iryo ari ryo nuko rero nicyo cyatumye fata iki gitekerezo cyo kuvuga itorero iryo ari ryo ndiheraga imurenge ryahereye ndarizana ndigeza n'ahantu muri Kenya uko bisa nicyo cyatumye mfata iki gitekerezo kandi cyandaje ishinga ndasinziriye mbabajwe n'uko bigenda buri muntu wese arasenyesha iki arasenyesha ibinyoma niko nubivuga n'inzika n'inzigo kandi icyo bashaka bigisha abakirisitu yuko aba bapasiteri batameze neza aya matorero atagenda neza aba bayobozi batitwara neza abandi ndetse bavuga yuko bo babuzuyemo abarozi ayo marozi nayo yarabaye barashaguriye uko bwirabura yego yewe yewe bya bindi bagira byo guhamagara ibyasigaye umurenge ngo bikaza biri mu mifuko yabo niko yewe yewe ndatangara cyane none ga rero bakunzi bacu itorero uko ryubakwa rigira umusingi ni Yesu umugozi uhambira n'urukundo nibyo biza byubaka ariko ntawavuga yuko ajya kubaka itorero ngo asenye atukane kandi abeshere abandi iryo torero ntaryo nibyo bya bikenyeri nababwiraga yuko mwazubakisha ibiti bakubakisha ibikenyeri bakubakisha ibyatsi iyo mirimo barisumburira ubusa bizagera iriya nta nyungu bigira icyo kintu bari mukwiye kukireka mu kubaka itorero uko rizaryubakwa ku itorero rizaryubakwa rero mureke mbereke nimba mwarabyibagiwe ariko rero murabyirengagiza murimo abagabo bize cyane ndabizi babishoboye itorero uko ryubakwa twigane pao
Kigani pa Paulo ageze Makedonia cyabaze se Paulo muntango yigishije ubutumwa muri Aziya ndoyagenda shinga amategeko amakanisa arinjira mu Burayi ashinga amakanisa agera za Korinto agaruka cha za Efeso agenda ashinga amakanisa kandi ayo makanisa agenda ashinga agenda yashiramwo abantu kandi abo yashyagamo ntabwo yabagendanaga ahubwo barya yahinduraga nibo yasahezaga inshingano z'amakanisa ariko byagenda ngashya gitekerezo yavuze ngo nashyizeho urufatiro abandi boza bakubakaho niko bimeze rero ko ni kwikanisariza ryubakwa aha muri iki gihugu hariho abantu benshi basenga ibigirwamana n'abandi basenga Yesu ariko ntibigeze babimenya ntibabonye Pentecoste ihagije ngiya 50 yadugezeho rero nimurabyizi muhamagare bari abagore bambaye ubusa bagenda bambaye ubusa muhamagare bari abagabo bahe bagenda bakanje ibihuru byo kubasaza rero nuko rero ahangaho abagabo bafite amatama yuzuye ibimogi bagenda bakanjira mu nzira niko bimeze yego amaze rero mubahamagare mubarimwe mu matorero niko itorero zaryubakwa ariko se nimusambura ko mwari mumaze kubaka mukaryana bene gihugu wababona muzoba mugihamagaye nde ngo bakurikire yamaze kubona imbuto zanyu cyo kirasira rero bene data we nimushake bariya bari kure ya Yesu mubazane mububakire amatorero mubahe inshingano zo kuyobora itorero kuko ubutumwa bwadusaba ngo tugende tuzagere ku mbera y'isi tuvuga ubutumwa bwiza icyo cyatumye byenda muza muri ibi bihugu kwari kugira ngo muzabwirize ubutumwa bukwiye bumeze neza ariko nimuve mu matiku muve mu mishinga yo gushaka icyo muryana icyo mungu kandi musengesha abakirisitu ibyo muvuga rero niko bimeze ibyo muvuga kandi rero sinirirwa njya kwimba cyane nabyo twokoroga nabyenda ntimuzasubire no kumpereza akanya kuvuga ubutumwa bwiza uko niko rero niko bimeze yo hariho ibyo mpaye mbona nari gukoza intoki ariko rero bamwe bati yandi makanisa yuzuye abarosi ako ni kamwe rero kambabaza cyane ese abo barosi ni bande ikintu cyambabaje gikomeye cyane numva ntazibagirwa mu buzima bwanjye sengera Imana iyo nicuye ni kihe mbabazwa n'ibikomere biri mu mitima y'abakirisitu hari abo bita abarusi bafite igikomere kitazakira hariho abo babwira ko abandi ari abarusi bakabapfaho bavukana ari ba nyina ari basa amaze rero ngo ibyo ngibyo ni umuganda ugiye kubaka itorero bande se izo nsoresore zibihamagara ngo bive mu minembwe babifite mu mifuko yawe biri mu mifuko turabizi twebwe twabikurikiye twize ubutumwa kera yewe biriko biranashaka kawunga babishakisha za kawunga abo basore ariko se mbabwira ibanga ryabyo rero niba babwira ngo nimuhumirize musenge cyane bize muzabe maso murebe ko badakora mu mifuko ariko ni kamwe rero ija kabiri binjira mu nzu binjira mu nzu bisanzuye bakabigobeka no mu ntebe jabuze nk'inyuma y'intebe yewe nyuma yabwo mu kanya gatoya bakaza ngo niho biri musenge cyane bagakora hari inyuma y'intebe babishize niryirinda ibanga ry'akabiri ariko umwuka wera ntaza asenya ntaza asambura kirasira kandi rero kugira ngo bazavure abo batuse bizabagora ntibazabishobora kugira ngo bazakure mwabo babwiye ko barogwa na banaka bavukana nabo kuzabibakuramo yewe birakomeye ibikenyeri nibyo bihaye byubaka niko twavuze
yewe bafite ikibazo ikibazo bashaka ukawunga mu bitondeho nibavuga ngo dusenge cyane uzahumura uzabije nahumuye ndabona bazabikura mu mifuko wewe nukuru babwira kandi bigira ingaruka muzobaze kubana wahondaga amagufwa y'inyana w'igitangaza muri 70 yambawe n'ibihumbi muzamubaririze ubu ntagihari muzamubaririze yarahangutse aragenda yirega umunsi wo gupfa ndabona ako kantu yakiregese n'abandi n'abandi bafite ikibazo cyane abo ngabo babikora kandi rero ndawubyigisha undi ahubwo iyo basenga umuntu avunira undi ijisho undi wabaye igitangaza yahumuye bavuga ngo basengesha rero agasigara ahumuye yamuvunira ijisho akabona ko abikura mufuko bwira nawe akabihonda akabishyira mufuko bikwira igihugu bikwira abasore benshi kandi rero birimo na kawunga nuko nirekere dawe tajya kwanduranya n'abanyeke nuko asigaye kubisa kose urufatiro rw'itorero mu rwarundi rwarundi Yesu yabwiye umugabo bita Petero nuko rero ibyo nasanze ga rero muri iki gihugu nibyo nasanze bamwe barasambuje amatorero yuko ngo boba bahaye barogwa kugira ngo bakiraba barogwa nuko bakwiye kuva mu makanisa bakajya muyo bahanga icyo ni kimwe rero icya kabiri abandi barashaka ibyubahiro bariko barashaka ibyubahiro kugira ngo bitwe abapasiteri bitwe ba bishopu n'abandi ayo mazina rero ntazi icyerekezo cyayo abandi rero barashaka inyungu kugira ngo bagire amakanisa byenda nibigera iriya bazaba babonye akarima basoromamo icyo ni icya gatatu rero icya kane bakora muri mu bintu byo gushakisha abayoboke bagenda bacyamwa abantu bagenda bavuga bati nashinze itorero ry'abanyabyishi nashinze itorero ry'abasita nashinze itorero ry'abasinzi none rese none nimubona ko mufite akarengane iriya muri nimuze natwe twubaka iryacu muri iki gihe nayo barimo sayo siyo barimo nayo barimo ariko si ibyo rero cyari kanisa oya dusubire ku musingi ni Yesu ndabagira inama abasambuje ibyo ngibyo nimwiregandeho niho ntekereza mwiregandeho kandi bazabibemerere mubabarirane mukunde mwubake ikanisa mu buryo bukwiye uko niko ntekereza mwiregandeho muhane imbabazi uburakari bushire inzika ishire uko niko ntekereza kandi nimudakora ibyo ngibyo murubakisha ibikenyeri bizaca mu muriro bibe ubusa ibyo mwaruhiye byose bibize nuko rero mu gitekerezo duhaye dukora rero abantu bujya gutekereza yuko ngo turengera abarozi niko bazatekereza ndetse igihe kimwe bakajya kuvuga yuko ngo namwe abavuga uko nguko byenda ngo bamufite ubwo burozi uko niko nzanumva ngo bivugwa rero ariko twarabirenze iyo twavuye hari kure amaze rero mu byanditswe byera biravuga ngo hanze azasigara imbwa n'abarozi azasigaye mbwa n'abaruzi n'abasambanyi n'abasenga ibishushanyo ubwo ni ku ijambo rivuga uhereye kera abaruzi bahozeho mu isezerano rya kera ariko ntaho nigeze numva baje gushamburiye umurozi muje gusoma mu byanditswe byera uhereye mu itangiriro ukageza muri kiriya gitabo cya Malaki ntabwo twigeze twumva bahamagara ibiheko ngo bize Yesu ari kumwe n'abigishwa we ya myaka bamaranye ntabwo nigeze numva bahamagara ibiheko biri yudeya ngo bize basange igalira uko nako ni ukuri mbabwiye bakunzi banjye uhereye ubwo ba Pawulo buzuraga umwuka wera bakagenda bavuga ubutumwa bagahera muri azintoya bakagera mu Burayi na za Efeso ntabwo bigeze bahamagara uburozi ngo buze ahubwo bageze muri Efeso ngo basengaga ibigirwamana ngo barabizana kubera ubutumwa Pawulo yavuze ntawe yigeze ajya guhangatura igiheko murabyumva neza ntawe yigeze ajya guhangatura igiheko Pawulo ariko akimara kuvuga ubutumwa bwiza mu bitabo
ngo by'ubukonikoni bari bagufite barabizana babishikije ngo bari amafaranga yari abirimo basangane arenze urugo urabyo bose rero ntawe bigeze babwira ngo uraroga ntawe bigeze babwira ngo zana ntabwo bigeze bavuga ngo barabihamagara bive mu minembwe ntibyigeze bibaho imurenge rero uwabyadukanye ni kubana nundi mugabo ndashatse kuvuga nawe arashaka kuvuga gutuma kandi mwihorere data we ariko mu minsi mike dusanga bahonda amagufwa kandi nta kindi bashakaga n'ibyubahiro none ga rero insorisori zacu zihari ziganga ibyo ngibyo nimubireke hari igihe nanje nigeze njya gufatwa n'uwo mwuka umwuka mbona abantu banabahe bahanura bafite abagabo benshi dufite insorisori zacu nyinshi zavutse muri ibi ngibi kandi rero zitabiterwa no gushaka kubaka ikanisa ziba zishakira icyubahiro n'akawunga ibyo niko bibi nimuve muri ibyo mureke kubesha abantu kumuhamagara amagufwa ava yisekera kandi ari mwebwe mwayahonze muyafite ayayihene za hano muri Nairobi imisatsi y'abagore biyogoshesha hariya ibyo rero reka mbabwire nimubireke munabyiregere ndetse ku mugaragaro ariko se mufite ikibazo gikomeye cyane kugira ngo mubikumanye ni kugira nari maze kubavuga ya mashara kugira ngo muzose muyakumanye muyegeranye birangire ariko Imana igira imbabazi bikiri vuba nimubyiregere ibyo bintu bibashiremo bibavemo kandi nimubyirengagiza mugakomeza mugahata ari urubanza muzafisha ubundi kandi kugira ngo uzofane icyo gitusi watusa abandi uzofite urubanza rukomeye cyane kuko umucamanza utabera aradutegereje twese none ga rero bakunzi icyo mwokora ni iki ni ukureka ibyo bintu ndetse byanashoboka ukavuga uti mumbabarire nawe narayobye nabyo si igitangaza njyewe sinatinya kuvuga icyaha nakoze ngo ni mu ruhame cyabuze se ngo kirangiraho ingaruka nje ntushobora kubabwira ati harabona tuse none muri aha ngaha nimumbabarire ibyo bashobora kumbabarira kandi imitima yabo ikikamunda ngo niko bimeze rero mbagiriye inama bene data dutinye urubanza ruzaba mu gihe kizaza kandi mugarukiraho mumaze kumva ubutumwa mugarukiraho ngaho kandi rero hari akantu navuze nusubiraho nibaza bababwira ngo musenge cyane muhumure ntibaza baziyataha gutya Thank you.